Yego mabuja, tugende se. Ubundi niwe nashakaga. Sawa, meze neza, meze wese umeze. Nanjye meze. Ako wenda ndabona umeze neza kubera ko Nyine ndashaka kujya i Nyamirambo kurya. Kurya nyuma ahagana he? Uragera kuri stade? Bo ndakujyana neza cyane. Hari amafaranga se uyazi se? Turahagara ku kabari se? Ubona nsa n'abantu bagiye ku kabari none? Oya, ni ukuvuga ngo ubone guca amafaranga bitewe n'umuntu mugiye guhura cyangwa ahantu ugiye guhagarara. Ni wowe njyana kurya nyuma kuri stade, ntabirenze, sibyo? Niyo waba ariho wahagarika nareba igihe, ahandi ndahagenda nta kibazo. Bo, hari amafaranga se uyazi se? Angahe? Hariya ni 2000, ariko nanone ngo utwara bitewe niba uri buhagarare kuri stade cyangwa uri buhagarare ku kabari, uri kumva? No, turangiza kuri stade, ibindi ndabyimenyera, sibyo birenze se? Wambwiye ahantu ugiye se, ko hari n'igihe ushobora kuba ugiye ahantu utanazi neza, tukaba tuvugana rimwe na rimwe nkakwereka. Reka buriya abamotari tuba tumva mubwire. Aho ngiye ndahazi, moto nose ndi kukurangira ahantu ntazi? Kuri stade neza hariya ni 4000. 4000? Yee. 4000? Cyane. Uri sérieux? Kubera ko umva mubwire, harimo kukujyana no kukugeza kuri iyo hoteli, urumva? Niba na ngombwa ndakubariza ko sécurité aho ngaho haba hoteli, urumva? Niyo mpamvu ibiciro bigenda bizamuka. Niba ari 4000, ubwo urakomeza ndatega abandi. Ko Ese waje urumva wampa angahe? Ntabwo ndi burenze amafaranga 2000, kandi nabwo ni uko nakubashye, nategereje umwanya munini hano, abamotari ntababuze. Aho uzi ko umuhanda twanyuragamo ugeze i Nyamirambo bawufunze, ubu turajya kuzenguruka Nyabugogo tuzamukire Aho kwa Mutwe. uzenguruka ntabwo bindeba, njyewe icyo nshaka unjyane i Nyamirambo kuryanya. Ngaho gira 2500. Urantwarira 2000. Ase ko kera abakobwa mutahendaga, ubundi byagenze gute? Sigaye muhenda. Abandi bakobwa batari njyewe ntabwo bahendaga, ariko Ni ukuvuga njyewe ngo umubwire. Ase mota muri igendo kirimo aho ni ikiye kunjyana? Reka mubwire Kujyana nyine, reka amafaranga mubwire. atemere. Niba Kandi buriya utanjyana urakomeza. Kandi buriya hari ikintu utazi, urumva? Niba nta n'amafaranga ufite yo gutega, urumva, ushobora guhamagara chéri wawe ukamubwira ati: "Ngiye, motari yanciye 5000." Ok, tugende 2500, wivuga ibintu byinshi. 3000? No. Neza ningenda ko n'umumotari uri bubone. Reka nkwereke. Amafaranga Reka nkwereke. wahagarika. Reka nkwereke, ongeraho desi do. Ok, sawa. Ibiceri 2000 bite? Nta Nkujyana. kibazo, nta Sibyo? kibazo, ngagenda. Gira umusatsi gutya, nanjye uko nguhaye kasi k'umusatsi ugafatwa musi, ni gutya bameneye ikirahure cyaranamenetse. Uri kwitwaza abakobwa ko bakumeneye ibirahure kandi Ejo bundi umukobwa yikubise mugenzi we ngo bari gupfa umuhungu sha, wendaga gusa nanjye gato. Mva mubwire, urumva, caraho tugende, caraho tugende, ubundi ibintu bigende neza. Kamaze nanaguhanagurira, banze nanaguhanagura, nizere kasi hano nkwereke, reka tuyihanagure, ubundi ibintu bigende neza. Nose wibuka guhanagura Oya. amakasike yabonye abagenzi? Hapa ariko dore nta nubwo abagenzi bose njye mbahanagurira. Je nariho. Uretse gato katurebe inyuma ko usa neza, watangira katurebe inyuma niba usa neza. Hoya. Amagambo tukagenda. Ntabwo usa nabi inyuma, ntabwo nagutwara kuri moto yanjye. Reka tubanze turebe niba usa neza, ndagutwara. Reka tujye i Nyamirambo ku basirimu, niba usa ndaguhanagura. Reka kano gatambaro icyo nakaguriye, reka nkwetere ngahe chéri, chéri. Reba imbere rero. Kandi ugende unyegereye, fasha na telefone itameneka kubera ko imifuka yanjye yaracitse. Ariko nayo urayamemba yo kugutwaza. Ubwo buriya imifuka yanjye ejo bundi yaracitse, ariko ikatsi twihanganira abakobwa, ejo barayikubitanye mu mutwe bari gupfa abandi bakobwa. Ubu nawe wabona ari umuhungu Ese ugiye ubu iyo utwaye umuntu ntabwo bino bintu bigenda bimwica? Bisaba iki kugira ngo ugure indi kasike nshyashya se? Wampa 2000 se nkayigura kasike, uzi amafaranga igezeho? 2000 se ubu? Mbese Kuva mu gitondo nibyo byanyu ugiye gukorera? Ntabwo wemerewe kugenda uvugana n'umusore, manura ikirahure. Ikirahure cyamenetse wagira ngo Uretse kimwate reka nkwereke. n'amazuru. Ese kigire neza komera nawe rero, cyamenetse se burese imwe mu kimena ngo gira umusatsi neza, kandi ikindi ntabwo wemerewe kugenda uvugira kuri telefone turi kugendana. Tugende, nta kibazo. Uretse nyine wowe kuvugana n'abahungu, wemerewe kuvugana na mama wawe cyangwa mushiki wawe, kuvugana n'abahungu. Ubundi witwa nde? Tugende tunaziranye, nakubanza nyibwire witwa ngo tugende tunaziranye ariko Mota, reka nkubwire, uri mu kazi, ntabwo uri mu kazi. Witwa uri mu kazi? Wowe uri mu kazi. Njye kandi nkarimo nkujyanye, ariko se Okay, umva, sawa rero polisi iri tugende. kuguhagarika mu muhanda, urumva, yasanga utwaye umuntu utazi Okay, bagahita banyita bakwandikira. Samantha. Sawa Samantha, nanjye banza umbaze wese, bakubajije ngo nitwa nde? Ibirahure byawe birananyica. Banza umbaze nanjye uko nitwa. Ntabwo Bakubajije ngo njye bindeba, nitwa nde? ntabwo bindeba, witwa Njye nde? Nitwa Mukunda abantu, aho nta nagukunze, sibyo se? Murakoze. Twigendere, yego, ugende wishimye. Kandi ndi mu bamotari, urumva bagenda banagira inama umumotari. Wowe mva mubwire, uba ugiye kureba umusore, urumva, yo kwibuka gukoresha agakingirizo. Buriya hari n'ukuntu utwara umukobwa agiye kureba umusore, ugasanga wakuyeho, ugasanga uhise ukora ibintu bibi, ugasanga baranangoye. Ntuzi, ibyo ngibyo birakureba? Rero niba ugiye gusambana Mu kazi uri gukora, ibyo ngiyemo birakureba? Yewe, buriya rero ninkora impanuka mbitewe n'umugenzi, urumva, yewe, urumva ntabwo nzabyemera. Byumvikane ko utagiye muri ibyo ngibyo, sibyo? Mota, ngeza aho ngeza, man. Mbese ubwo ari muri weekend, ntabwo ari byo ugiyemo? Hey, mota waba iparitseho gato se? Aha ngaha? Aho ngaho gato mu Kandi twageze inyuma. Oya, buretse gato. Ni kuri uriya musozi, haburaga n'iminota 5. Oya, buretse. Fasha. Bigenze bite se? Si hari ibintu bigufasha? None se arya wa muhanda twaciyemo hacamo abantu benshi, ni kuri ubanza amafaranga nyataye. Iyo telefone ufite ni iyanjye. Ni iyawe, ndabyibuka. Ubwo nawe mu kanya wavuga yuko utangiye kwita iyawe. Aho nyumvira ariko. Uyimfashije nyine, tubanze tugere iyo tugene se twahageze. Oya, nkoze mu mufuka nyine ndi kuri moto, numvanaga amafaranga nyawe. Aha mbase, ubwo ugiye kumbwira ko wanyishyuye? Maybe ko tuyataye ahandi, ni ukuri pe. Babwire manze parike aho waje unyiyemeraho, unyirya ukomera, hari amafaranga ufite? Oya mota, njye man, nari mfite amafaranga ahubwo se. Nanyishyura shaho, twarabimenye. Ubwo ngubwo wabona utagira n'iyishyura. Ubwo wasanga ufite agatunzi kakaba kangiriye mu mufuka nyine, mfite amafaranga 15,000 mu mufuka. Reka nkubaze, agatunzi ko twari duhagaze Okay, hariya. Subira inyuma basi njye kureba hahandi twahagurukiye ko ariho yaba yakaka. Byoroshye. Kuko wambwiye ibigambo byinshi, nkubwira ngo kapinga, wasanga wanangirishaga. Uretse gato ariko, banza unyumve. Ubu nanjye mbaye sérieux. None reka nanaseke, none mba ngusekere radi, sibyo? Reka tubyoroshye nk'abantu bakuru, urumva? Wari bumangahe? Bato, twavuganye 2000. 2000. Kandi yose njye ntanayataye, nta n'igihumbi mfite, dore imifuka ngiyi, man, kandi njye nari mfite amafaranga. Aha nisa watugiye kubyoroshye, nawe ntanayaguha. Wibuka ahubwo telefone yanjye, mbabarire uyifate neza, ibyo. Telefone yawe yose ikibazo nawe urayifashe. Dore ukuntu tugiye Man. kubikora. Banze ndebe n'isaha, cyari na kare. Dore Mota, man, i Kigali Mva nyine muri nkubwire. Abatubuzi ubu ngubu wasanga ngiye mugero Oya. w'amagazare urimo umbwira Oya. ibigambo byinshi, hari undi Wapi. muntu mwamiri kumwe akaba yananze. Ubwo niba yatwaye, njye ntabwo ndi bujye kuri sitasiyo ngo bampe umuriro w'ubuntu. Umva nguye ukuntu tugiye kubigenza, uri kumva? Kandi ubyumve nk'ukuri. Ubundi wari ugiye kureba umuhungu, urumva? Hasi ubundi ndabikubwira. Uretse ariko ntabwo mbizi, ntabwo bindeba. Nanjye reka Njye mfite ikibazo cy'amafaranga, uretse gato nkwereka umunzani sha aho uretse ugiye gato nkwereka amafaranga se, bambwire ukuntu bimeze, urumva ukuntu tugiye kubikora? Winyegera ariko kugera nabi. Ukuntu tugiye kubikora, urumva, n'ubundi si wiriwe rugiye koma, reka nkongere senkise. N'ubundi ntabwo nabone narara ntiyeranje, bitwita ntiyeranje, ntari bijya ngo zari ikintu bitwaye. Nese 2000 urongeraho six bigende gute? Tugire uko twigenza, sibyo se? Amata nawe bishyira. Oya, mubwire, rega umva se mubwire, ariko banza unyumve mubwire. Reka buriya urumva byaba binakemutse neza, nanjye nta muriro mfite mu bwo, ndahita mpamagara mu rugo baneze ibindi 2000, ako nayo ndiyera uwo muri. Tugende se. Oya, kereka basi mfishije nk'iwawe nkanywa amazi. Iwanjye? Nkajya kunywa amazi. Mbese ukuntu ari kure ako se, jya umusirimu. Reka hano, reba hano, hari no guhita tugakubita ni amasegonda. Noneho ibaze ko n'umuntu waba uri hariya hepfo, uri kumva, yatugeraho ni iminota mike. Nese ubu mota, ubu hano hantu urabona umuntu yanakiranja? Hariya imbere rero nkwereke, nanjye uzi ko ndi mu kazi, ndagira vuba bite birangira tugende. Ahubwo ngwino, reka nkwereke, tureke gutinda, reka tureke gutinda. Uretse Ngwino. manze Ngwino ariko nkwereke, ngwino nkwereke ko nta no kandi wowe wajya umuntu mukuru. Reka umva nkubwire, reka nkubwire, kunama nkakubita, urumva, duhita tubirangiza, njya mu kazi nawe ndahita naguha rifite nsubize iwanjye, we ndahita naguha rifite nkujyane i Nyamirambo. Reka ubundi uba ugomba no kujya kubikora wagiye muri mood, sibyo? Ugomba no kuba wabaye chéri wanjye, siko bimeze? Ariko ntabwo uri bugume kuba chéri wanjye, kubera ko amafaranga ntabwo nayibona, ndi umumotari, ntabwo najya mpangana na contravention z'abakobwa. Ariko waba chéri wanjye muri aka kanya bigahita birangira, sibyo se? Uretse ariko humura. Nyine njye numvaga. Ese nshyira muri mood? Mbese ndaza kujya nta mood? Okay, sawa sawa, ntarebe. Yego, ntiwumva? Oh. Ala, inshallah, oh my God, oh. Okay. Ubu noneho twagenda. Ndaza kuguhobera nawe. Ntabirenze. Ase ubundi ufite umugabo? Ako mota, reka nkubwire, ubu bino bintu si wabipanze mukanyibisha kugira ngo ukunde unkoresha n'amafuti? Oya, n'ubundi urumva njye nabishakaga, nari navuze ko nimugoroba ninaha aya yawe ndi buhite nyongeraho, ngahita njya. Sawa, nta kibazo. Ubundi tugiye hejuru. Zamuka hano, ariko ni ibintu byoroshye. Aha hantu ntabwo nahatira ngo mbishobore kwe, ntabwo turenga hano n'ubundi, hano nta ribi ryaho. Nanaguterura ariko. Oya, winerura motari, njye hano nta ribi ryaho, ikibazo ni wowe cyane njyewe. Bon. Hariya ni abantu bahari, na hano ntabo ndi kubona, ni abantu bahari. Aho ngaho? Ni abantu ndi kubona njyewe. Mbese ubu biragenda gute? Basi nyereka ukuntu turi bubikore, njye ntabwo ndi kubyiyumvisha kubera ahantu wameze. Ah. Nkwereka. So wambaye aha wambaye n'ipantaro, ariko nakureka ukankwereka, sibyo? Kwanga uraza hano turi kureba mere gutya, urumva? We numara kumera gutya, ibindi ngenda ndanabyikorera, sibyo? Yesu we, Yesu we, Yesu we!